ndagusuhuje nongera kuguha ikaze mu biganiro bya Hot 50 TV aho mu gice cy'ubuzima tugiye kumenya indwara ikunze kwibasira abagore n'abakobwa bita ifumbi. Mu Kinyarwanda bakunze kuyita ifumbi, abantu benshi ntibasobanukirwe icyo ari cyo, ariko iyi ndwara ubundi ni za infection zibasira imyanya myibarukiro y'umugore. Muri iki kiganiro tugiye gusobanukirwa uko iyi ndwara iteye, tumenye impamvu ziyitera, uburyo ivurwa ndetse unamenye uko wayirinda. Syndrome inflammatoire pelvien cyangwa se pelvic inflammatory disease niyo bita indwara y'ifumbi yibasira imyanya myibarukiro y'umugore. Ubushakashatsi bwerekanye ko byibura abagore bari hagati y'icumi na cumi na gatanu ku ijana bahura n'indwara z'ifumbi zibasira imyanya myibarukiro yabo y'imbere. Izi ni indwara zandura kandi zigaterwa n'udukoko dutoya, cyane cyane utwo mu bwoko bwa bakteri. Akenshi utu dukoko tuzamukira mu gitsina cy'umugore maze tukinjira mu myanya myibarukiro ye y'imbere. Mu bice bikunze gufatwa cyane n'izi ndwara harimo imiyoborantanga, udusabo tw'intangangore, nyababyeyi hamwe n'inkondo y'umura. Muri Amerika, imibare yerekana ko abagore bagera kuri miliyoni barwara iyi ndwara mu mwaka umwe gusa. Ibice bigize imyanya myibarukiro y'umuntu ni ibice biba bikwiye kurindwa indwara ndetse n'umwanda. Indwara nyinshi zifata imyanya myibarukiro usanga zibangamira kandi zikanatera ipfunwe uzirwaye. Inyinshi muri izi ndwara zikaba zandurira mu mibonano mpuzabitsina kandi zikaba zandura ziva ku muntu umwe zijya ku wundi. Ubusanzwe imyanya myibarukiro y'umugore iteye ku buryo ifite ubwirinzi bubuza za mikrobe zinjiramo kuba zazamuka zigatera indwara ibice by'imbere. Hari ubwo bwa bwirinzi butsindwa cyangwa se bukananizwa n'izindi ndwara, hanyuma za mikrobe ndetse n'imyanda itandukanye bikazamuka bikajya gutera indwara bya bice by'imbere by'imyanya myibarukiro. Ifumbi rero iterwa n'udukoko dutoya duhera mu myanya myibarukiro y'umugore tukazamuka tukajya gufata n'ibindi bice birimo na nyababyeyi. Utwo dukoko dukunze kuba ari utwitwa Neisseria gonorrheae, akitwa Chlamydia ndetse na Trachomatis. Utu dukoko dutera ifumbi twandurira kenshi mu mibonano mpuzabitsina idakingiye. Utu dukoko turagenda tukinjira mu gitsina cy'umugore maze tugateza ibyo twita za infection. Uko igihe kigenda gishira niko izi infection zigenda zikura zigafata n'ibindi bice byo mu nda yo hasi. Izi bakteri iyo zabaye nyinshi cyangwa se ntizivurwe neza zigera ubwo zangiza imyanya myibarukiro y'umugore akagira ibimenyetso bitandukanye. Iyo iyi ndwara itavuwe neza ishobora guteza umugore indwara za karande zirimo n'ubugumba. Gukora imibonano mpuzabitsina idakingiye niyo mpamvu iza ku mwanya wa mbere mu kongera ibyago byo kwandura indwara y'ifumbi. Nyuma y'imibonano mpuzabitsina idakingiye hari ibindi byongera ibyago byo kurwara iyi ndwara, harimo kuryamana n'abagabo benshi, gutangira gukora imibonano mpuzabitsina uri munsi y'imyaka 25, kuba warigeze kurwara indwara zibasira imyanya myibarukiro ntuzivuze cyangwa se ukazivuza nabi, no kuba utagira isuku ihagije cyangwa se kutiyitaho. Umurwayi w'indwara y'ifumbi ashobora kugaragaza ibimenyetso mu gihe cy'icyumweru, ariko bishobora no gufata amezi. Bamwe mu bagore ntibagaragaza ibimenyetso, ahubwo bimenyekana ko barwaye indwara y'ifumbi ari uko batangiye kugira ingaruka zituruka kuri iyi ndwara, harimo n'ubugumba. Abagore benshi barwaye indwara y'ifumbi barangwa no kuribwa mu kiziba cy'inda ndetse no kuzana amatembabuzi adasanzwe mu gitsina, kenshi aba ananuka. Umurwayi akenshi aribwa iburyo n'ibumoso mu gice cyo hasi ku nda,
kandi uku kuribwa umurwayi abitaka mu gihe cy'ibyumweru bibiri. Umurwayi w'ifumbi ashobora kugira umuriro, iseseme hamwe no kuribwa umutwe. Umurwayi w'ifumbi iyo bamukanze ku nda gatoya araribwa cyane mu gice cyo hasi. Mu bindi bigaragaza umurwayi w'ifumbi ni ugutaka kuribwa cyane ku nkondo y'umura mu gihe muganga arimo gusuzuma mu gitsina cye. Hari kandi kubabara mu gihe ukora imibonano mpuzabitsina, kubabara mu gihe wihagarika, kandi izi ndwara zishobora no gutera ububabare bukabije cyangwa se bworoheje, ndetse hari n'abagore batagira ikimenyetso na kimwe kuri izi ndwara. Izi ndwara kandi zishobora guteza ikibazo gikomeye ku buzima bwawe mu gihe ifumbi cyangwa se infection yaba yageze mu maraso. Mu gihe umurwayi w'ifumbi yifuje neza kandi hakiri kare arakira, nyuma y'uko muganga yumvise ibimenyetso ufite aragusuzuma, ubundi akanakora ibizami bitandukanye, hanyuma akaba yakwemeza ko urwaye izi ndwara cyangwa se utazirwaye. Nyuma yo kugusuzuma cyangwa se kumva ibimenyetso ufite, ibi ni bimwe mu bizami muganga ashobora gukora kugira ngo yemeze neza ko ari izo ndwara urwaye. Hari ikizami cyo ku nda yo hasi cyangwa se mu kiziba cy'inda, hakaba ibizami by'amaraso ndetse n'ikizami cy'inkari, hakaza n'ikizami cyo guhinga amaraso n'inkari kugira ngo abashe kumenya udukoko nyakuri twaguteye iyo ndwara, ari byo bita blood culture na urine culture. Ubushakashatsi bwagaragaje ko ubu burwayi bushobora guterwa n'udukoko twinshi, akaba ariyo mpamvu muganga ashobora kuguhitiramo gukoresha imiti yo mu bwoko bwa antibiotike yica udukoko, harimo uwitwa Cefitriaxone ndetse na Doxycycline. Mu minsi mikeya uri gufata iyi miti ushobora kumva worohewe ndetse n'ibimenyetso wari ufite bikagenda. Ariko ibi ntibivuze ko uhagarika kunywa imiti, ahubwo ugomba kuyikomeza kugeza uyirangije nk'uko wabibwiwe na muganga. Guhagarika imiti igihe kitageze ni bibi kuko bishobora kukongerera ibibazo byinshi byo kudakira neza iyi ndwara y'ifumbi. Mu gihe udashobora kunywa nk'ibinini, utwite cyangwa se ukaburembye, muganga akohereza cyangwa akagushyira mu bitaro kugira ngo abe ariho ukurikiranirwa. Ubu burwayi kandi bushobora gukenera kubagwa mu gihe muganga yasanze ufite nk'ibibyimba mu nda, kuko abahanga bagaragaje ko izi ndwara ziri mu zitera ibibyimba mu dusabo tw'intangangore bita abcès tubo ovarien. Ku bijyanye no kwirinda indwara y'ifumbi, twabonye ko udukoko dutera iyi ndwara y'ifumbi umuntu atwandurira mu mibonano mpuzabitsina idakingiye, cyangwa se umuntu uryamana n'abantu benshi nawe twabonye ko aba afite ibyago byo kurwara iyi ndwara. Bimwe mu byagufasha kwirinda iyi ndwara y'ifumbi harimo kwifata cyangwa se gukora imibonano mpuzabitsina ikingiye. Harimo kandi gukora isuku mu myanya y'ibanga yawe neza. Hakaba no kwivuza hakiri kare igihe cyose ugize ikimenyetso cyakwereka ko ushobora kuba urwaye iyi ndwara. Nubwo indwara y'ifumbi ari indwara ivurwa igakira neza burundu, mu gihe itavuwe neza ishobora gutera umurwayi ubumuga karande nko kuba ingumba, ndetse ikanamutera n'ibindi byago birimo kugira ibibyimba mu dusabo tw'intangangore ndetse no mu miyoborantanga, kugira ikibazo cyo gutwitira hanze y'umura bita ectopic pregnancy cyangwa se grossesse extra uterine. Iki kikaba ari ikibazo gihitana abagore benshi. Ushobora kandi kugira ikibazo cyo kujya kw'amazi mu miyoborantanga, aribyo bita hydrosalpinx. Hari kandi kugira ububabare bukabije bwo mu nda yo hasi cyangwa se mu kiziba cy'inda. Mu gihe kandi iyi ndwara y'ifumbi yakomeje, ushobora kugira ikibazo cya infection yo mu maraso, ndetse ubu burwayi mu gihe bwarengeranye butera n'urupfu. Mu gihe wumvise ufite ibimenyetso twavuze
mbere tugitangira iki kiganiro uzihutire kujya kwa muganga kuko mu gihe utivuje neza ushobora kugira ingaruka mbi zishamikiye kuri ubu burwayi. Nahangaha dusoreje ikiganiro cyacu cyavugaga ku ndwara y'ifumbi ikunze kwibasira abagore n'abakobwa. Ndagushimira cyane kuba banye natwe.